Mfite umudamu Mva dege. Mwiza. Urabivuze uti ni mwiza, ariko buriya ni mwiza imbere no kurusha inyuma. Guhura kwacu kwa mbere yambwiye ko nzi ubwenge, nanjye nawe mubonyemo nubwo ntawe mubwiye. Ahubwo tunatangira nari nzi ko atapfa kunkunda, kuko hari perception abantu bafite ku muziki wo kumva ko abantu bakora umuziki ari ibirara. Nguwo nguwo Tom Close twakunze mu ndirimbo nyinshi zagiye zitandukanye. Murabona ko yavuga ngo ukubise umwana abashaka umubyeyi we. Ni umugani nyarwanda, ariko rero ni nkaho aba bandi bahagurukiye Tom Close. Mubonye ko n'umugore we nawe yahagurutse ngo amuvuganire. Nibyo bigaragaza urukundo nyine. Nyuma urebye ukuntu bahuye. Ya, twabanje kuvugana kuri telefone igihe kinini tutarabonana. Nari nziranye n'umukuze we. Wow, umva dege. Reka dusoze tugira uti Urugo ruhire, turagukunda cyane, twamaganya abakwanga.